Mbambe TV. Kayihura. Yes. Salamu. Sawa sawa. Salamu. Meze bite se? Salamu Jane. Hano urabona tumaze iminsi twararaburijwe. Kandi urabona inzara iriho ni danger mwana. Cyane. Ariko hariya ndi kuhabona ibigori. Byumva ute? Wahura ni iki gihe gifu kiri kuronga ahubwo murebye nayo cyakandika short down nkagwa. Ahubwo ngiye ndi kubona muri kunyereza. Ni nk'ibyo. Ntabwo muzika inzara imeze nayo mana, ahubwo muri kuninda mugere kwa umugambi mwabaswa. Yes. Urumva? Reka njyewe na Jeff, urumva? Tugende tunekere nyir'umurima hariya ku nzira neza. Yes. Wumva utanze igitekerezo ahubwo mureshya. Nihuta ahubwo. Noneho nawe Duhite duca hano. Murahita mugenda mushiture ibyo turi buryo uyu munsi. Turanaraza. Ugize ngo iki? N'ejo nitujya mu kazi. Batayo. Kadute tugende. Nitsinde tububahe sinde. Ihamu duhe se tuwarye tuba tumaze gukwirana. Ubwo dupanze umugambi wo kwiba ibigori bya Kenya. Urabizi njye ndi pasiteri gakoni. Nta kwanduza izina ryanjye. Do bariya bana ndabarega. Ndabarega. Kanari yaduhaye ikiraka cyo gutunda ifumbire urabizi. Aduha icyo gihe aduhaye ibirayi biro senkani. None ngo bamwibe mana. Ahubwo genda umubwire, ahubwo arigera twonye araduha n'indi nyongera. Njyewe ngiye kumubwira, ngiye kubwira Kenny ko bagiye kumwiba. Gira. Ariko Kenny narahinze. Iki kigori abantu badahingisha imvaruganda. Ikigori mbega ikigori mbega ikigori. Ubu sinzasaruramo toni eshatu. Narahinze ariko uwo nzafatiramo tuzabona. Kenny muboneye hafi. Pastor Gakoni. Komera cyane. Mbaza utuzanye iyihe nkuru? Kagira inkuru rero. Ko muzanira inkuru nshasha. Harega abayobozi bo mu mudugudu wacu nicyo mbakunda. Noneho ubu birakomeye. What? Nsize ibisambo bibiri. Iturize. Nsize ibisambo bibiri hariya. Umutima uhise undi. Kubura nta kintu mubonamo mwe. Kubwira ngo byaje. Birambwira ngo tujye kwiba ibigori bya Kenny. Ugize ngo iki? Ndangije uri kumva bakimbwira ngo tujye kwiba ibigori bya Kenny. Ndabemerera. Mbabwiye ko nje kugucunga ubu bagiye kujyamo. Mu bigori byanjye se. Ahubwo mva mubwira rekora uri bunkubite ibindi birayi none ahubwo kumubwira sibyo. Ibyo ntabwo ari ikibazo urabizi nsanzwe mbiguha. Ahubwo wowe niba ibyo bisambo nibingana. Iki ntikizi ko wa gatatu ari inkuba arakibyagiza ahubwo. Ni bibiri. Gendo ngo ariko hari n'ikindi cya gatatu. Ariko cyo ntabwo bikibarimo. Jya mu gakiriro uri kumva? Jya mu gakiriro ubabwire babaze amasanduku atatu. Ndaje nkwereke. Ndaje nkwereke. Jya mu gakiriro gusa. Kabitanemo byo kurarira ubundi. Ngiye kunyurira hariya. Ni iminsi gatatu nabona isiga ndayishima inama yanjye. What? Babibonye mba turabijyana rero. Dore ikigori giteye nk'amata gihora kindeba kikambuza amahoro. Gabanye semba sha. Ikigori ngiye kukwiba singo. Dore kankimyabyeho nk'umurara. Ngwino ngujyane mu ziko ry'amata. Ugize ngo iki? Ariko ntibisiga tutayisiga abana. Nazi ko ntacyo ntazi. Intama nazo subizi se. Si bya bijoba bimbere ndabirobora.